Kuri uyu wa gatanu tariki ya 27 Nzeri 2024 i Kabgayi mu karere ka Muhanga nibwo habereye inteko rusange ya gatatu y'abagize urunana rw'abagore b'abayobozi bakora mu nzego z'imitekere y'igihugu yegerejwe abaturage, yateguwe ku bufatanye bwa Minisiteri y'Ubutegetsi bw'Igihugu, Minisiteri y'Uburinganire n'Iterambere ry'Umuryango, Rariga n'Inama y'Igihugu y'Abagore. Afunguriye inama, umunyamabanga wa leta muri Minisiteri y'Ubutegetsi bw'Igihugu Madamu Kayisire Marie Solange yavuze ko muri zimwe mu ntego z'iri huriro harimo no gukangurira abagore n'abakobwa gutinyuka kwitabira gupiganira imyanya itandukanye mu nzego z'ibanze. Nkuko mwabibonye badukorera presentation, turacyafite ikibazo cy'umubare w'abagore n'abakobwa mu nzego z'ibanze. Nakazi rero kacu yaba gushishikariza abatorwa kuba benshi mu nzego zifata ibyemezo, uko tugenda tubaha urugero rwiza tubatinyura niko nabo batinyuka kwiyamamaza no gutorwa. Ariko dufite n'ikibazo nabonye gikomeye, ahubwo mu bakora ibizamini aba professionnel nabyo ni inshingano zacu kubatinyura. Claudine Nibarere, umwe mu bagore bitabiriye iri huriro, avuga ko kuba abakobwa n'abagore batitabira kujya mu mirimo y'inzego z'ibanze biterwa no kuba bitinya. Anatanga inama ko bakwiye gutinyuka kuko bashoboye. Ibyo ahuriraho na Madamu Nzamukosha Clementine, umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Gitori mu karere ka Kirehe. Icyo mbona ni nko kwitinya, baracyabasha kwitinyamo, ariko iyo babashe kwitinyuka ukigirira icyizere ubasha kwinjiramo. Mbona rero icyo kibazo kiba kigiye kirimo abantu ntabwo basha kwitinyuka neza, ariko iyo witinyutse byose birashoboka. Inama nagira abatinya inzego cyo nabagira inama yo kwitinyuka, kuko dufite amahirwe. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika wacu yaradutinyuye, twereka ko dushoboye, kandi koko umwe utarabonaga ko ashoboye twahise natwe ubwacu tubona ko dushoboye, kuko hari ibyo tutari tuzi wa mugani ko dushoboye, ariko twaratinyutse turashoboye. Rero numva nta mugore wakabaye yitinya, kubera ko bigaragara ko umugore yari mu nshingano arazikora cyo kimwe n'abandi banyarwanda. Nta na kimwe kijya gipfa kubera ko umuntu ari umugore. Minisitiri w'Uburinganire n'Iterambere ry'Umuryango Madamu Konsole Uwimana avuga ko abagore baje mu mirimo basa n'abakererewe ugereranije na basaza babo, ariko anavuga ko kuba hari abagore bize kandi bamaze kwisobanukirwa bazi ko bagomba no gupiganwa bitanga icyizere ko mu mirimo izashingwa muri gahunda ya guverinoma y'imyaka 5 abagore bazarushaho kuboneka mu myanya y'imirimo. Navuga ko abagore baje mu murimo basa n'abakererewe ugereranije na basaza babo, ariko icyo twishimira nyine ni uko dufite aho tugeze. Murabivuga 27% kugereranyije naho bari igihe batari bemerewe no kujya mu kazi, igihe batari bemerewe no kugira icyo batunga. Ni intambwe nini ikomeye. NST rero idusaba, dufite inshingano yo gucreya imirimo, kandi nizera ko nabo bazabonamo imirimo. Icy'ingenzi nuko dufite abagore bize, tukaba dufite abagore bamaze kwisobanukirwa, bazi ko bagomba no gupiganwa. Tukaba twizera ko muri imyaka 5 iri imbere tuzarushaho kubona abagore mu myanya y'imirimo. Icyo nsaba abagore bari mu buyobozi ni ugukora inshingano zabo uko bikwiye, kubera ko hari benshi batinya kujya mu buyobozi kubera ko bazi ko atari iby'abagore, ariko bagenzi babo bari mu buyobozi nabikora neza, bizaha abandi kuraje no kubona ko bishoboka, hanyuma nabo bitabire kujya mu mirimo. Itegeko nshinga rya Repubulika y'u Rwanda riteganya ko 30% by'abari mu nzego zifata ibyemezo baba ari abagore. Raporo y'amatora y'abagize inzego z'ibanze yo muri 2021 igaragaza ko mu gihugu hose mu nzego z'ibanze kuva ku rwego rw'umudugudu kugeza ku rwego rw'akarere no mu nama z'igihugu, kuva ku rwego rw'umudugudu kugera ku rwego rw'igihugu, abayobozi bose hamwe ari 390,938 barimo abagore 235 n'ijana na 52 bangana na 60.2% n'abagabo 155,486 bangana na 39.8%. Iyi nama yitabiriwe n'abagore batandukanye mu nzego z'imitekere y'igihugu kuva ku rwego rw'umudugudu, utugari, imirenge, uturere n'umujyi wa Kigali. Rusagara, Muvunanyiko Valence, Flash TV.